ibihe byiza kuri wowe ubasha kudukurikirana hano kuri The Venture Spot nk'uko bisanzwe umunsi ku munsi. Ni iby'agaciro kandi ndagushimiye ngutere salute wowe rwose, big up kuri wowe, big up mu by'ukuri ku musanzu duha, big up, big up, big up. So turagarutse rero turaganira cyane cyane mu by'ukuri kuri siporo, ariko aka kanya mu nyemerere tukibanda cyane kuri ekipe ya PFC irimo amakuru menshi, irimo amakuru menshi. Nyirango champion ubu ngubu ntayihari, irimo irakina, harimo ekipe y'igihugu iri mu myiteguro y'umukino wa Benin, wenda nayo turayigarukaho mu biganiro byacu biza. So ariko muri ekipe ya PFC harimo amakuru atandukanye, hari amakuru avuga ko hari impinduka zishobora kubaho mu buyobozi, ibyo ni byo gutegereza tukareba mu minsi iri imbere. Hari amakuru avuga ko hari abakinnyi bashobora kwirukanwamo kuri raporo umutoza Darkonovic yatanze, ibyo nabyo ni byo gutegereza tukareba ngo biragana hehe, icyerekezo cyabyo ni ikihe. Hari amakuru avuga ko hari abakinnyi bashobora kugurwa n'amakipe yo hanze, amakipe mpuzamahanga cyane cyane ayo muri Tanzania, mu Misiri. Ibyo ngibyo cyane cyane nibyo tugiye kugarukaho muri aka kanya, ni update tugiye kubagezaho abakunzi bacu kugira ngo mumenye aho bigana. Hari amakuru menshi arimo, ariko byanze bikunze buriya abanyarwanda ni abahanga cyane, baravuga ngo nta nduru ivugira ubusa ku musozi. Abanyarwanda niko bavuga, buriya hari impamvu babirimo kuvugwa, hari impamvu ivuga ko hari abagomba kwirukanwa. Duhereye kuri icyo ngicyo cyo, ndagira ngo mbashyirireho umucyo. Nyuma y'umukino wa Pyramide, guhera ku buyobozi bukuru bwa APR, basabye raporo umutoza. Raporo ni ibisanzwe, umukozi wese uri mu kazi agomba gutanga raporo ku mirimo ye, agomba gutanga ripoti ku kazi akora, akavuga ati wenda twarasezerewe, imbogamizi zabaye izi n'izi n'izi ABCD, wenda si byo ntafite n'ibi byamfasha kwitwara neza mu minsi iri imbere. Abakoresha bakabona iyo report kugira ngo nabo babashe gusesengura no gusobanura icyo ekipe yaba yarazize, icyo ekipe yaba imbogamizi nyine zaba zarabayeho, mu rwego rwo kugira ngo zizabashe gukosoka mu bihe biri imbere. Nijo rero ikindi kirimo muri aka kanya kirimo kuvugwa cyane ni fujo nyinshi y'umukino wahagaritswe wa Rayon Sport ndetse na APR Derby, ngira ngo ibyateje fujo nyinshi nyine ni expectations z'abareyo, kuko baravuga ati twifitiye ubukene kandi iyi match wenda birashoboka ko twayikuraho nka miliyoni ijana cyangwa se miliyoni ijana na mirongo itanu, byose birashoboka. Ariko umukino ligue byarangiye wimuye, ivuze ko hazakomeza kalandari isanzwe ya shampiyona ku busabe bwa APR ya complaining, agivuga ko kubera iki ibaza impamvu bafata umukino wayo bakawuzana imbere y'ibirarane bindi ifite. Ubwo yavugaga Rutsiro ndetse na Bugesera, Rutsiro yagombaga guhura na APR ku mukino wa mbere ndetse na Bugesera kuri Girona ya kabiri, so Rayon Sports yari kuri Girona ya gatatu, ariko ligue yari yisanze iwuzanye kuri Girona yo hagati nani mbere y'ibindi birarane. APR rero be complaininga nibo bazi impamvu ntabwo ibyo babitindaho. Ligue rero yavuze ko umukino ukuweho mbere y'inama nyine izaba noneho bakemeza umwanzuro ntakuka nungo utegereza. Ariko buriya kuva basohoye ko bavuze mu itangazo ryabo ko umukino utakibaye, ubwo ibindi wenda byava mu nama simbizi byari byo, ariko ntekereza ko butajya mu gitondo ngo bisubireho bivuguruze bavuga ngo no umukino re kugumeho. Icyo ngicyo nta muntu wagitekereza. Ubwo rero byanze bikunze umukino wu ntawuhari completely, umukino wu ntawuhari. So reka twiganire rero kuri APR. Mbere na mbere ariko mbanze nshimire wowe wakoze subscribe, hano kuri The Venture Sport, The Venture TV Rwanda, ni iby'agaciro mu by'ukuri. Mujye muri comment abakunzi ba nyamukandagira, mushyiremo imitima myinshi, munyereke ko turi kumwe, abandi mumbwire uko ekipe yanyu muri kuyibona, mumbwire uko ekipe yanyu muri kuyumva. Tugiye kuganira cyane cyane kuri Seydou Daouda Youssef, niwe tugiye kuganiraho. Mushyiremo imitima kugira ngo munyereke ko uyu mukinnyi mumukunda kandi mwanyuzwe na serivisi ze muri ekipe yanyu. Niwe tugiye kuganiraho rero. Hari amakuru menshi cyane arimo amuvugwaho, hari amakuru menshi cyane amwerekeyeho. Seydou Daouda Youssef, uyu muhungu ukomoka mu gihugu cya Ghana, yaje muri APR FC amaturutse muri ekipe shampiyona ya Ghana sezishize, bayita Samaritex Football Club, niyo yaje aturukamo, yari umukaseri wayo Seydou Daouda Youssef.
Ndasaba rero nawe utarakora subscribe ko wakora subscribe kugira ngo dukomeze kubana mu biganiro byacu biza. So here we go, reka dutangire rero. Saidu Dauda Yusuf ni umukinnyi bivugwa ko ashobora kuba yaraguzwe amadolari agera ku 120,000 aza muri APR. Ibyo ni bivugwa ku mihanda nk'uko tubyita, kubera ko nta muntu waza hano ahagarare avuge ngo naya ngaya, kubera ko igihe APR wende tabitangaje n'umukinnyi akaba atarabitangaje. Ibindi biba bivugwa ni circulation ndetse na rumors ziba ziri muri media, bavuga bati yaguzwa ya undi akaza ati ntiyaguzwa ya, umwe akavuga ati ni menshi, undi akavuga ati ni make, bitewe n'ubyumva ahari wenda akanagereranya nayo afite cyangwa se nuka byumva. Ibyo ntawaberenganyiriza umuntu. Ni umuhungu rero wageze muri APR akora imyitozo mu by'ukuri, ajyana na ekipe muri Sekafa yabereye Dar es Salaam, ngira ngo murabyibuka. Umukino wa mbere ntiyawukinnye, ariko kuva ku mukino wa kabiri uyu muhungu yinjiye mu kibuga. Akinjira mu kibuga ku mukino yakinnye wa Sport Club Villa abaho mu match, abantu batangira kuvuga ati wa mukinnyi arakomeye, hari ikintu kirimo. Arakomeza arakina afatiraho mu by'ukuri, arakomeza kuri Simba Day yari mu kibuga, kuri match za Azam za Champions League yari mu kibuga nka nimero 8. Noneho umutoza yafashe Tadeo Rwanga amushyira inyuma nka nimero 6. Nyirangabibuka igitego ruboneka yatsinze n'umupira uyu muhungu yari ahaye Mugisha Gilbert ucumekera Claude. Claude arekura centre imbere y'izamu, ruboneka ategaho ikirenge, igitego kiba kiranyoye. Ni umuhungu ubona ko agerageza kwitwara neza mu by'ukuri, ndetse na media yahangaha n'abakunzi b'umupira bose bavuga bati uriya mukinnyi hari ikintu kirimo. Mu bakinnyi APR yaguze baravuga bati uriya mukinnyi ni joueur ajoute, hari ikintu yaje yongera ku bakinnyi bari basanzwe muri APR, hari impinduka ndetse n'ingufu afite kuri ekipe ya APR. Ubona ko agerageza gukora ibintu bidasanzwe, umukinnyi w'umuhanga. So nyuma y'iyo mikino yose rero, urebye imikino yakinnye Dance Tanzania, baharaba amakipe yamubonye. Reka duhere muri Tanzania. Biravugwa ko Azam ari umukinnyi yakurikiranye kuva muri Sekafa, hari imikino myinshi bakiniraga ku kibuga cya Azam kuri Kamanzi Complex. Azam yaramurebaga, abari abantu bo muri Azam bamurebaga, biza kuba n'amahire bahura nawe imikino ibiri bamureba. Ariko ni umukinnyi bivugwa ko nabo bagerageje gukurikirana mbere y'uko aza muri APR, ariko APR nyine kubera ko yaratangiye kubarambagiza kera, basanga APR yaramaze kumvikana nawe. So biravugwa ko rero Azam irimo kumutangaho angana n'ibihumbi 400 by'amadolari, ni hafi ibihumbi 600 miliyoni 600 z'amanyarwanda. Ibihumbi 400 by'amadolari ngo niyo Azam iriho imutangaho, ikaba imwifuza ko yagura contract muri APR, ko muri APR afite contract y'imyaka 2. Azam ikaba ivuga ati twebwe turabishyura ibihumbi 400 by'amadolari uyu mukinnyi tumutware. APR ariko nayo nka ekipe iri gushaka kuyubaka kuri level mpuzamahanga, nka ekipe iri gushaka kongera kugarura igitinyiro cyayo mu karere, ikavuga iti position yayo ikavuga iti oya, ntago wowe hono Azam nkawe ye gufite amafaranga, ariko ntago uri ku level yaho waza ngo udutware umukinnyi wacu mwiza, ntago uri ku level yaho waza ngo udutware inyenyeri umukinnyi tuguze tutaramarana nawe sezo ebyiri ngo tumwongerere kontra nawe, kuko twamuzanye twifuza ko yafatanya n'abandi tuzazana bakatugeza mu mikino y'amatsinda. Iyo niyo position ya APR. Azam ikavuga ati no, twebwe turabishyura ibihumbi 400 by'amadolari umukinnyi tumutware, ubwo namwe wenda muzashaka undi, ariko APR ikaba itarimo kubyumva. Ubwo rero Azam ntago tuzi niba wenda irangera, wenda ikaba yavuga ati turagera ku 500 by'amadolari umukinnyi mu muduhe, niba baramukunze koko byose birashoboka. Ariko igihe wenda yabitazamuye bakanirwa kumvikana, ubwo murumva ko Saidu Dauda Yusuf yaguma muri APR. Ariko Azam yo amakuru avi Dar es Salaam aravuga ko irimo kumutangaho ibihumbi 400 by'amadolari ni miliyoni hafi 600 z'amanyarwanda kugira ngo yamwegukana. Iyo ni ya mbere. Ya kabiri ni ekipe ya Zamalek yo mu Misiri. Ni ekipe ya Zamalek yo mu Misiri, ngira ngo ni ekipe ubungubu irimo gukina Confederation. Saidu Dauda Yusuf yakina y'umukino na Pyramid, ariko wenda uretse n'ibyo hari imikino yabo baba baragiye bareba bitandukanye, ndetse n'aba agent babo bagakora akazi kuko aba n'abakinnyi mpuzamahanga b'abanyagana bafite agent ibikomeye bagerageza kugenda babashakira karyo. So iyo akina nk'uko rero aba agent nabo bagakora akazi hirya mu bikari. So ni umukinnyi kubona ekipe biba byoroshye. Biravugwa ko rero Zamalek yo mu Misiri nayo ishobora kuba iri kumucungira hafi, nayo ikaba yifuza kumutanga ibihumbi 500 by'amadolari. Urumva ko yiri hejuru yayo Azam itanga,
ariko byose nyine ni ibyifuzo byose ni proposition APR ziri ku meza ya APR yaba azamu yohereje proposition zayo ndetse na Zamalek yohereza proposition zabo so ubwo rero ni ugutegereza tukareba ngo umwanzuro w'uyu mukinnyi ndetse na scouting yiwe uzabuhuye eske APR irava kwizima murekure kuri ayo mafaranga cyangwa se irahitamo kumukipinga kugira ngo izamwubakireho projet yayo igane imbere kuko umutoza dareko navica mufitiye icyizere n'abanyamupira ndetse n'abayobozi ba ekipe mu rwego rwo hejuru bamufitiye icyizere ariko ni ugutegereza tukareba ngese barakomeza bavuga ati no reka tumugumane cyangwa se nabo baravuga bati reka uyu mukinnyi tumurekure birangire so ni ugutegereza rero gusa ni ikintu ubona ko ari cyiza kuko niba ekipe ishobora kugura umukinnyi nta mezi atandatu aramara muri ekipe ukaba ubona ko amakipe mpuzamahanga nayo avuga bati no uriya mukinnyi hari ikintu kirimo uriya mukinnyi twamwifuza ubwo nabyo biba bisubiza bamwe muri ba batangazamakuru b'inaha baba bavuga bati no APR nta mukinnyi n'umwe muzima yaguze ariko uyu mukinnyi mu by'ukuri umuntu umubona mu kibuga abona ko hari ikintu kirimo abona ko hari umusanzu hari ubuhanga afite ku mupira Seydou Daouda Youssef ubwo ni ugukomeza gutegereza tukarebeza imuvoma z'aba bantu tugakomeza kureba icyerekezo cy'aba bantu tugakomeza kureba icyerekezo cy'iyi ekipe ese iragana hehe so ubwo nibyo rero barimo barakora imyitozo bisanzwe bari gukora imyitozo bisanzwe ubwo wenda tuzategereza turebe ko kuri 19 zabo match yabona gasogi ariko bitabaye ibyo ubwo ni ugutegereza kureba ngo ese derby izaba ryari derby mu inshuro eshatu nazo nakaga nyine nakamaramanza ku mpira wacu ku ruhande rumwe abareyo nabo wabagarukira eske kubera iki bikomeza byimuka buri kanya abantu n'ubundi byose matches ziba zizakinwa abantu ntago baba abasportif bakaba flexible bakagenda bagakina umupira aho kugira ngo abantu bagume mu tuntu two guteza polemique hano mu mugi two kumva ko ase bamwe ntibashaka ko bakina abandi bakaza bati ntimushaka ko tubona amafaranga abandi timuradutinye abandi ati mwebwe ntago ari mwe mushyira pressure ku bantu gurutse abantu baterana amagambo eske abantu ntago bahitamo kuba flexible umukino ukaba wakinwa ubwo rero ni ugutegereza tukareba ngo what are next tukareba ngo ikizakurikiraho n'iki tukareba ngo ese ligue yo izabitangaza hiki mu rwego rwo kugira ngo hafatwe umwanzuro muzima mu rwego rwo kugira ngo abantu babe ba sportif aho kugira abantu bahore bashwana bapfa mu piruta zamuka mu piruta ragira naho ugera ntekereze ko abantu bakagombye guhuriza hamwe.